Nshuti mukundwa reka nongere ngusuze kandi nkwifurize kugubwa neza cyane niza gahunda zacu tugarutsemo zo kukugeza amakuru agiye atandukanye avugwa hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse navugwa hanze yarwo n'amakuru akomeye cyane ubundi akomeje kugenda agaruka n'ibitangazamakuru bikomeye cyane yana n'amakuru akomeje gucicikana ku mbuga zikomeye cyane gusa n'ubundi n'umwicanyi Kazungu Denis udaherutse kugarukaho na benshi ariko umwicanyi Kazungu Denis nyuma yibabazwa rikomeye cyane anakubitwa bitewe n'uko yanze gutanga amakuru n'ubundi arafungiye muri gereza ya Nyarugenge akaba afungiwe wenyine akaba ari no kumbaka wenyine ndetse kugira ngo atazica abandi cyangwa se akazabahohotera cyangwa se bo bakamugira nabi imbere yuko akaterwa n'urukiko dore ko n'ubundi biteganywa ko ku itariki 26 z'uko kwezi aribwo ashobora gusomerwa umwanzuro wo kuba azafungwa cyangwa se azarekurwa rero Kazungu Denis n'ubundi afungiye muri gereza ya Nyarugenge ahakurikiranweho ibyaha bigera mu 10 birimo iyicarubozo gufata ku ngufu kwangiza umutungo w'undi ndetse n'ibyaha bigera muri 7 bisigaye byose bikaba ibyaha 10 Kazungu Denis byose ashinjwa gusa Kazungu Denis yanze gutanga amakuru ahagije kugira ngo afatwe umwanzuro Kazungu Denis ese afungwe burundu cyangwa se azarekurwe bitewe nuko Kazungu Denis we bikekwa ko hari abandi benshi yaba yarakoranye nabo dore ko n'ubundi byabye bigaragara ko Kazungu Denis ashobora kuba yarabikoze n'abantu benshi Kazungu Denis yakoze amahanati yatandukanye nkuko twagiye tubigaruka mu makuru yabanje ariko kuri uyu munsi none yaje kuba yamena amabanga akomeye cyane nuko n'ubundi gushariye nyuma yuko akubiswe ndetse agakomezwa gukurwamo amakuru akomeye yagiye atangira kugenda ashyira hanze bitewe n'uko yabonye ko nta mikino ihari dore ko n'ubundi ngo bire yuko ajya muri gereza ngo arafite ibyizere ko azahita yitoroka cyangwa se agacikishwa bitewe ngo n'abantu yaraziranye nabo ariko n'ubundi byaje kuba byamupfana kuko ukuntu arinzwe muri gereza n'agashobora no kuba yagira aho acikira mu makuru yacu ashize twabwiye ko n'ubundi Kazungu Denis ahantu afungiye hari n'imbwa ziba zihacunze ku buryo aramutse agerageje gucika zahita zimufata ubundi zikamushikiriza abasirikare sanswe bazikontorora dore ko n'ubundi Kazungu Denis yakoze amahano ate ubwoba hari mu gihe cy'u Rwanda na handi hantu ibi bintu biraba n'ijyambere bya bibaye hari mu gihe cy'u Rwanda benshi barahamutse bagira ubwoba bavuga ko n'ubundi aho Kazungu Denis yari asanzwe atuye n'abari basanzwe baturanye nawe harimo bagiye banimuka bitewe n'ubwo bavuga ko n'ubundi hashobora kuba hari n'abandi benshi bashobora kuba barakoranaga na Kazungu Denis aho yari asanzwe atuye Kazungu Denis n'ubundi bikekwa ko ashobora kuba yari umuntu ukomeye cyane bitewe n'uko yicaga abantu akagira ku bantu bagera muri 14 nta muntu uramufata ni ibintu byakomeje kugenda bitangaza abatari bake bavuga ko n'ubundi ari naho banashingiraga bavuga ko Kazungu Denis ashobora kuba yari umuntu ukomeye cyane unafite n'imyitozo ihambaye nk'uko mwamubonye namwe ku mafoto ni umusore cyane afite ibikanu agaragara nk'umuntu wateruraga ibyuma yirirwa akora siporo rero niyo mpamvu n'abantu bajyagayo batajyaga bamucika rero kumucika by'abagari intambara ari uko abaturage babaga baje kureba ikiri kuba bakeni nabo babashe kuba mucika kuko benshi bagera muri 14 bose yabashe kubahitana nta muntu n'umwe umuhagaritse Kazungu Denis yagaragaje ubugome budasanzwe ariko ikitangaje nuko Kazungu Denis yanze kuba yatanga n'amakuru ya nyayo kugira ngo azashingirweho kugira ngo urukiko ruzashingire kuri uwo mwanzuro rumufatira ibyemezo niba azafungwa burundu cyangwa se azarekurwa Kazungu Denis rero amahirwe afite aramutse atanze amakuru yose nk'uko ashakwa ashobora no kuba yarekurwa cyangwa se akaba yagabanyirizwa ibihano bitewe n'uko nk'uko twagiye tubigarukaho Kazungu Denis haramutse hasanzwe ari abantu bakomeye cyane babyihishe inyuma Kazungu Denis ashobora no kuba yababarirwa cyangwa se agakatirwa imyaka mike bitewe n'uko yaba yarashutwe ariko Kazungu Denis mu gihe adatanze amakuru ashobora no kuba yafungwa burundu kubera ko n'ubundi byagaragara ko ari we ubwo bwicanyi wabukoze ari nawe wabikoraga ubishaka rero igisubizo yatanze ubwo yari yaje imbere y'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ku itariki 21 igisubizo yatanze ntabwo cyanyuze ubushinjacyaha bitewe n'uko yavuze ko ngo abayishe bose ngo babanje kumwanduza sida ese abantu bagiye bibaza Kazungu Denis ibya bamwanduje sida gute bamwanduje gusidara abantu bajya muri 14 ibyo rero nabyo nibyo kwibazwa
niyo mpamvu Kazungu n'undi agifungiye muri gereza ya Nyarugenge mu minsi 33 y'agateganyo kuko nago umwanzuro urafatwa ariko kuri munsi none amakuru n'umuntu ngira ngo tube twarebera hamwe n'amagambo n'undi Kazungu Denis yaje kuba yavuga muri gereza ubwo yaramaze kumenya icyo bari kumukorera akomeje gukubitwa hakurwamo amakuru yaje kuba yavuga ukuri gushaririye avuga ko nubundi ahantu yakoraga imbaraga zo kuba yakifasha n'abantu bagera muri batatu wa kuko ngo hari n'igihe yazanaga babiri akabica bose bari nta n'umwe ubashije kumwigobotora rero imbaraga ngano yazikoraga Kazungu Denis yavuze ko ngari mu masaha bigize guhura amubwira ikibazo afite amubwira ko afite ikibazo cyo mu mutwe mu masaha rero aza kuba yamuhereza ngo umuti azajyanwa kugira ngo azajye abona imbaraga Kazungu Denis yavuze ko n'undi ngo umuti yamaraga kunywa ngo yumvaga afite imbaraga rero akumva yatera umuntu akaba yanamwica niyo mpamvu ngo rero ngo yaje no kwica abo bantu bagira muri 14 ako gusa byinshi ntago byizewe kubera ko Kazungu Denis afite amanyanga atari make bwa mbere ari imbere y'urukiko yabwiye presidente w'urukiko ko nadacunga neza umupira uzamuca mu myanya y'intoki urumva ko Kazungu Denis ibintu yashaka gusobanura yavuga ko n'ubundi nga nagera muri gereza ashobora kwitorokera ariko byaramupfubanye rero kuba akomeje kugenda atangaza n'andi magambo ari muri gereza benshi ntago bakomeza kuyizera kuko n'ubundi Kazungu Denis ni umunyamabyanga n'amayeri yakoresheje yo kwica abantu bajya muri 14 ubuyobozi butamufashe nk'uko musanzwe mubizi ribu ikorera imbere cyane nayo ikaba itarayimenya ni ibintu Kazungu Denis yari yateguye igihe kirekire niyo mpamvu rero benshi batizera ibyo yavugaga nubwo yavuze ko ngari umumasayi wamuhereje imbaraga zo kuzajya abona uko anica n'abantu nago Kazungu Denis ibyo byo bantu benshi babyizeye kuko n'ubundi nk'uko tumaze kubwira Kazungu Denis yakoresheje amanyanga menshi kugira ngo abe yasibanganya ibimenyetso n'amagambo rero Kazungu Denis yavuze ushobora gusanga ari ikinyoma yahimbye kugira ngo akomeze kuyobya iperereza natwe rero niyo makuru kuri umusa none twari tuje kuba twagaruka gusa n'ubundi niba ari ubwa mbere ubanye natwe ndagusaba gukanda kuri subscribe kugira ngo dukomeze kubana amakuru agiye atandukanye avugwa mu Rwanda ndetse navugwa hanze yarwo. Ugiye ugize rero bari kubize kubana nawe. Astra Vista. Ciao ciao.